Mwereka ntagishima Imana. Ndagushimira Uwiteka Imana yacu, Data mwiza ndakuneza kuko uri Imana nziza. Ndaguhimbaje cyubahiro, ndaguhimbaje byiringiro. Uyu mwanya ngarutse nshima izina ryawe. Wabanye nanjye, wabanye n'abasha kunkukira kuri ino channel yanjye ya Shiro Barakare. Mana wagize neza. Mwami tukiri mu isi tukeneye kwamamaza ubutumwa bwawe, tukiri mu isi tukeneye kukuvuga, tukiri mu isi tukeneye kugushima. Ndagushima ko hari byinshi wangiriyemo neza. Warinze ubugingo bwanjye urinda n'umubiri, warinze ababasha kunkurikira Data. Mwami ndagushimira kuko hari byinshi byabasha kuba byahiga ubugingo bwacu ariko wabiturindiyemo. Ndagushimira ko Uwiteka Mana hari byinshi wakoreye buri wese ubasha guca kuri ino channel Mana. Ishimwe rye turakunezerewe. Urakoze rero tugushimiye mu izina rya Yesu tukwizeye. Tugushimira ibyo wakoze kandi n'ibyo ugambiriye kongera kudukorera. Tubisaba tubyise mu izina rya Yesu. Urakoze. Amen. Ndagarutse rero shima. Ndumva natangira ahari ndirimba indirimbo ivuga ngo umugeni wa Yesu. Iyo ndirimbo ni indirimbo isa nkaho abantu bamwe bayizi. Reka nyiririmbe. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana. Umugeni iyo yitegura, indirimbo y'umugeni. Umugeni wa Yesu iyo yitegura, aritegura, ariko n'ubusanzwe tuzi ko mu isi hari abageni. Umugeni arimo kwitegura, aritegura kugira ngo umukwe naza azasange yiteguye. Muri iyi ndirimbo turi kuririmba indirimbo y'umugeni ngo umugeni ya Yesu itegure. Umugeni wa Yesu, umugeni wa Kristo, umugeni wamaze kumenya Imana aritegura. Umugeni wo mu isi yarimo kwitegura, agerageza gutegura ubukwe bwe, akitegura umubiri we, agategura mu myambarire, mbese ibintu byose arabitegura, agategura n'ibishyingiranwa. Noneho nk'umugeni usanga muzi ko umugeni aritegura. Reka twitegure hano nanjye ubu ngubu, reka bafashe ndadutegure mbere ko uburyo rimwe tugiye dutegura iwacu no ku mihanda tukayikuba, tugategura indabyo. Yewe ngibi twateguye dore nanjye nateguye. Ubu ni uburyo bw'umubiri ariko si mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka ni ukwihana ibyaha. Umugeni wa Kristo ari kwitegura ngo yihana ibyaha, ariko mu buryo bwo mu isi muzi ko umugeni ari kwitegura. Yewe aritegura. Ubu niteguye ubu ngubu igice twakomeje kuririmba, tukomeza turirimba ino ndirimbo turi kumwe. Murabona ntako ntagize rwose. Ntako ntagize. Urabona nyine nuko umugeni wo mu isi aritegura. Umugeni wo mu isi aritegura, akagira akanambara. Ubwo rero umugeni wo mu isi yatangira kwitegura, aratangira mbere bakora ibyo kubukwe bwo kuza gusaba no gukwa. Urabona nyine ubwo ntako ntagize. Murako n'agatambaro wenda keza cyangwa uko nirimbishije nabikoze. Murako nagerageje nyine ngo ndi kwitegura wenda ko batangiye kuza gusaba no gukwa, batangiye kuza gufata irembo. Ngaho nyine niteguye. Niko umugeni wo mu isi ajya yitegura. Murazi ukuntu umugeni wo mu isi ajya abigenza. Igihe kikagera akaza yewe gukuramo na ya mirimbisho yagize mu gihe cyo gukwa, ubwo birarangiye akabakuyemo umwambaro umwe. Nubwo ndi kubikora mu maso, ariko ubusanzwe umugeni ajya ku ruhande akagenda akirimbisha. Akenshi bijya bibera nk'umunsi umwe akirimbisha, akaza nyine akaza yirimbisha imbere y'umukwe, asa yirimbishije yigize neza. Mbese urumva ko aba yabaye umugeni. Hano ubwo nyine turi kujya kuba umugeni, ariko noneho uyu ni umugeni wo mu isi turi gutegura. Ni umugeni wo mu isi twamuteguye. Akenshi hari n'igihe usanga rimwe na rimwe nyine abakobwa bamwe na bamwe ndimo nababikora, ugasanga yewe n'utari umukobwa wenda babundi akenshi bajya bavuga ngo kanaka buriya kuko babona yatwikiriye ku maso, ngo nicyo kimwereka wenda ko akiri umukobwa w'isugi atarakoze ibyaha. Akaza akambara ubwo abyambarira mu nzu abandi batamubona, akarenzaho yewe akarenzaho. Ubwo urumva yabitunganyije, ari kwitunganyiriza umukwe. Akaza agasanga byose yabirangije. Aribwo uzasanga baba bati umukwe natwereka umugeni we, akamwerekana. Ubwo nyine akaba yabicishijemo neza, yambariye umukwe we yirimbishije rwose. Akabatikana kubwo ari yepfutse mu maso ni isugi. Yego niko bajya numva babivuga, niko na kera byahoze. Ubwo rero ubundi akarabyo bakagafata. Nyine ni umugeni yiteguye nk'umugeni nyine ategereje yuko umukwe we ari buze kuza kumutora, aje kugira ngo amujyane iwe babane iteka.
noneho rero reka dufatanye kuririmba kano karirimbo. Ubwo nuko umugeni nawe yari mu rugo bari kumurimbisha, abari hafi bamurimbisha, abagira ibyo bamuherwa, abamutera imibavu, abamutera amaparufe, mbese bari kumutegura, bari kumufasha kwirimbisha. Natwe rero nk'abakirisitu tujye tugira umwuka udufasha kwirimbisha, ariko reka turirimbe ino ndirimbo y'abageni, umugeni wa Kristo. Uyu tumaze kurimbisha n'uwo mwisi, bo twamurimbishije, twafashe ururabyo, ubwo turategereje ururabyo busanzwe umugeni ajya abasha guhabwa n'umukobwa. Rero niteguye, umukoraje arampereje, ibyo ni umugeni wo mwisi, ariko none twe turi kuririmba ni umugeni wa Kristo. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriwe abamwizera bose. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriwe abamwizera bose. Buzaba ari ubukwe buruta ubwo mu isi, kuko buzatahwa n'abamarayika, nabo bazaba bafite amatsiko yo kureba uwo mugeni wa Yesu. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriwe abamwizera bose. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriwe abamwizeye bose. Iyo umugeni amaze kwemera umukwe, abazi ko ari we bazabana iteka, akamenya ko asize se na nyina, akabana n'umukwe w'iteka ryose. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriwe abamwizeye bose. Buzaba ari ubukwe buruta ubwo mu isi, kuko buzatahwa n'abamarayika, nabo bazaba bafite amatsiko yo kureba uwo mugeni wa Yesu. Mugeni wa Yesu itegure, ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru, byateguriwe abamwizera bose. Buzaba ari ubukwe buruta ubwo mu isi, kuko buzatahwa n'abamarayika, nabo baba bafite amatsiko yo kureba uwo mugeni wa Yesu. Imana nitugirire neza. Aka karirimbo k'umugeni. Mu isi tujya tugira abageni, bamwe mwabayeho, nanjye nabayewe, ariko bishatse kuvuga ngo umuntu yabaye umugeni, umukwe wawe aba yaguhesheje agaciro. Muribuka ku ijambo twagiye tuganira uyu mwaka ugitangira ryitwa agaciro Imana yaduhaye. Imana yaduhaye agaciro, itugira abantu, idutegura ko natwe tuzaba abageni bazataha mu bwami bwo mu ijuru, aho tuzajya tukubana na Kristo Yesu. Ubwo rero hano mu isi, iyo umugeni amaze gukwa, umukwe we atangira kumwitegura, umugeni nakitegura buryo ki azataha. Ibi n'ikimenyetso nari gukora, tuzi ko buryo ki umugeni yirimbisha, kandi umugeni yari yirimbishije yitanya, nabasha kuba bamuca intege akirimbisha, afata uyu muntu ashaka kunyanduza,
akirimbisha kuba atuye umugeni, nanjye ndi umugeni, umukwe wanjye ndamutegereje, reka nirinde ibintu bizabasha gutuma umukwe wanjye yambenga, akirinda imico mibi, akirinda ingeso mbi, ibyo byose arinda kubyitwara, akirinda kujya mu bandi bagabo kuko ari uwo yabageje amaze kwemerera. No muri Kristo rero iyo turimo tuzi ko turi abageni ba Kristo, hari ibyo twirinda kugira ngo bitabasha kutwanduza, tukitandukanya n'ikibi cyose. Nubwo twaba turi abageni, yewe ubasha no kuba witwa ngo uri umugeni, ariko ukavuga uyu munsi ushobora no kuba ndi mu bukwe, ariko Yesu ashobora kuza, nshobora gutungurwa, ukumva ko mu isi tukirimo kuko tuba tuhari tuzi ko turi abashyitsi. Ibyo ukora byose ukuvuga uti byose ndabikora, ariko hari igihe Yesu yanagaruka uno munsi ukaba uti ibyo aribyo byose ubwo nandi umugeni ndiho no kujya ku mukwe wanjye, ko nawe ni umugeni wa Kristo mu buryo bwo mu mwuka. Akaba ati nubwo nabo ngiye gukora ubukwe, nubwo ndi kwitegura kurongora, nubwo ndi kwitegura kurongorwa, ariko Yesu yaje uno munsi. Yewe nubwo naba arashatse, nubwo naba nkeciye, nubwo naba nshaje, ariko ni umugeni wa Kristo. Tugomba guhora twiteguye. Ariko hamwe n'ibyo ngibyo tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana, Imana itugirire neza. Turakomeza dusoma ijambo ry'Imana, twumve iki ijambo ry'Imana ridushakaho, ariko tukiri rya jambo agaciro. Kuko uyu muhungu ujya kurongora umukobwa uyu nguyu, akamuhisha kugira ngo abashe kwambara inovarire iri ngiri, amurimbishirijwe. Yewe usanga benshi kuko naberetse baba bipfutse mu maso ngo byerekane ari isugi, ugasanga na benshi barakingirwa batwite, ugasanga benshi barajya gukingirwa barakoze n'ibyaha rwose. Abitwa ngo abakobwa barabonanye n'abagabo, abagabo nabo baragiye kubonana n'abandi bagore, sibyo kubona umuhungu atitwikira. Bigaragara cyane ku mukobwa, ariko birakwiriye ngo buri wese amenye iki ari kubyitwaramo. Umugeni, uri umugeni umeze gute? Imana itugirire neza. Nanjye menye Valentine, ngende umugeni umeze gute? Ese Yesu azasanga nkiri umugeni we, cyangwa azasanga hari ibyo nivanze nabyo? Imana nitugire neza. Mureke dufatanye gusoma ijambo ry'Imana. Dufatanye gusoma ijambo ry'Imana. Yumva dufana kuzoma ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto ba mbere ibice 2 umurongo wa 10. Ibice 2 ku murongo wa 10. Turasoma mu Bakorinto ba mbere ibice 2 dusome ku murongo wa 11. Avuga ngo mbese ninde mu bantu wamenya undi icyo atekereza, keretse umwuka wa wundi umurimo? N'iby'Imana niko biri, n'iby'Imana niko biri, ntawamenya keretse umwuka wayo. Amen. Imana ishimwe. Reka nsubiremo ngo mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undi atekereza, keretse umwuka wa wundi umurimo? N'iby'Imana niko biri, ntawabimenya keretse umwuka wayo. Imana nishimwe. Ari njyewe nawe, ninde wabasha kumenya ikindimo? Ese wowe untekereje wamenya ibyo ntekereza cyangwa ibindimo? Nukuri ndakeka kutabimenya, nanjye sinabimenya. Ngo n'iby'Imana niko biri rero, ntawe ubasha kubimenya usibye umuntu uri mu mwuka w'Imana wonyine, niwe ubasha kumenya ibanga ry'Imana, niwe ubasha kumenya icyo Imana idutekerezaho. Ntabwo njye nabasha kumenya ibyo utekereza, sinamenya ibyo ungambiriyeho, keretse umwuka w'Imana undimo, keretse umwuka w'Imana ukurimo ubasha kumenya icyo utekereza. Noneho rero navuga ku ijambo ry'agaciro Imana yampaye nawe kakaguha. Nakubaza ngo mbese mu kiganiro dufite cy'uyu munsi, mbese uzi icyo mugenzi wawe atekereza? Uwo nguwo ukurira ku ruhande, iyo ngiyo nshuti yawe, uwo nguwo umuvandimwe wawe, uwo nguwo umugabo wawe, uwo nguwo umwana wawe. Ese mu by'ukuri wanyaturuka ngo uti uyu muntu uzi icyo atekereza kuri njyewe? Ese uzi icyo atekereza ku bandi? Wenda icyo atekereza ku bandi, icyo atekereza ku byo azakora ejo yakikubwira. Ariko atabikubwe ntabwo wakimenya, kereka uri mu mwuka w'Imana. Njyewe Valentine ndi mu mwuka w'Imana, icyo nabasha kuvuga nti njyewe kanaka ndamutekereza ikintu runaka, kuko nyizi wenda twakiganiriye,
ariko rimwe na rimwe ushaka kureba nkagukekera, rimwe na rimwe mbasha kureba nkagutekerereza, rimwe na rimwe mbasha kukureba nkakubeshyera, rimwe na rimwe mbasha kureba nkaguhimbira, ariko umwuka w'Imana ndimo, umwuka w'Imana ndimo ngiye nakurondora, umwuka w'Imana ndimo nabasha kukubwira icyo utekereza, Imana yakimpishuriye. Ariko umuntu utari mu mwuka w'Imana ntabwo ngiye yabasha kundondora. Umuntu utari mu mwuka w'Imana ntabwo abasha kumenya ikintu gikeka cyamvuye mu kanwa. Burya icyo umuntu asohoye mu kanwa urumva bati uyicyuvuze uzi ko nejo umuntu make batse kuki kiriya kintu wakivuze, waba uti nakivuze kubera impamvu runaka, nakivuze kubw'impamvu runaka, umuntu aramutse akigusobanuje. Ariko se ninde muntu ubasha kumenya ikindimo? Ngewe Valentine nabasha kumenya ikikurimo utakimbwiye. Ariko turi mu mwuka w'Imana umuntu ajya abasha guhishurirwa. Uri mu mwuka w'Imana wabasha guhishurirwa ikindimo. Uri mu mwuka w'Imana waza ukanangira n'inama. Ariko nta mwuka w'Imana urimo, ntiwamenya ikirindi imbere, ntiwamenya ngo Valentine azahura n'impanuka bwoko ki, ntiwamenya ngo Valentine azahura n'ikibazo bwoko ki, nanjye sinamenya kumenya ngo wamehura n'ikibazo bwoko ki, ntabwo nabimenye. Ariko umwuka w'Imana uyu nguyu ubasha kudusobanurira muri byose, uyu nguyu ubasha kuturondera twebwe tutamuzi, n'ubasha kudusobanurira. Imana nishimwe kuko yaduhaye kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Ariyo mpamvu narindi indirimbo ijyana kuvuga ngo ku mukwe. Umukwe rero burya iyo amaze gusobanukirwa umugeni we, kenshi ajya abasha kwicara bakaganira, bagapanga imipango y'ubukwe bwabo, bagapanga uburyo ki bazirimbisha, ibyo bazagura, ibyo batazagura, ibyiza bakubata ubukwe bwacu tuzabugenze gutyo. Niko na Yesu Kristo rajya dutunganya, Yesu Kristo akadusanga, Yesu Kristo akadusanga mu migambi yacu turimo, Yesu Kristo akadusanga mu bidakwiriye turimo, akabasha kudutunganya. Inshuti yagutunganya, mugenzi wawe yagutunganya, akuzi kuko aba akwizeye. Na Yesu Kristo rero yatwizeye akurikije nuko yaduhamagaye. Imana ikurikije uko tuzi, yaduha agaciro ko kwitwa abana b'abantu, ikaduha agaciro ko kuzabona ijuru. Umwuka wayo yagisanga akadutunganya, kwati iki ni cyiza, iki ni kibi. Kandi ijambo ry'Imana akatubwira ngo burya ngo utazi icyiza ntagikore ngo kimubera icyaha. Niyo mpamvu rero shima Imana kubw'uyu mwanya kuri ino saha, kuko hari icyo Imana dushyizemo dukwiriye kumenya ko yaduhaye agaciro. Ariko mu gaciro duha n'umwuka wera udufasha kutuyobora mu bintu byose tukiri muri ino si, kugira ngo tubashe kuba abageni beza ba Kristo. Umwuka w'Imana akomeza dutegure. Imana nishimwe. Birakwiriye ko umwuka we, ubundi umwuka w'umuntu murimo ntabwo babasha kumenya neza ibikwiriye, ariko iyi Imana turimo, umwuka w'Imana turimo, tujye tubasha kumenya ibikwiriye. Reka dukomeze dusoma amagambo ari muri Yesaya ibice 61. Nanone turasoma ku murongo nanone wa 11. Imana nishimwe. Reka dusome hano hantu. Oya duherewe no ku murongo wa 10 ariho tunagarukiriza. Yesaya 61 umurongo wa 10. Haravuga ngo nzajya nishimira Uwiteka cyane, umutima wanjye uzajya unezererwa Imana yanjye, kuko yanyambitse imyambaro y'agakiza. Amen. Ibyo birakwiriye ko nanjye muri ngiye ko Imana yarankijije, nanjye muri ngiye ko Imana yarampaye agaciro, ikambarira ibyaha byanjye. Nari nkwiye gushima Imana muri ngewe. Umwambaro nyambitse ni w'agakiza yankuye mu byaha, umwambaro wanyambitse ni wo kunezerwa, umwambaro wanyambitse nta handi nari kuzawukura. Kunezerwa bene data, abantu b'Imana, bano turi kumwe kuri channel yanjye bankurikira. Kunezerwa kuva ku gaciro Imana baraduhaye, kabuti akira nk'urukundo muri we rukuzure. Mudafite agaciro k'urukundo rw'Imana yaguhaye ntabwo wakugera unezerwa. Uhura n'ikibazo gitoya ugacika intege, umuntu acika intege, nanjye njya ncika intege, ariko kubw'umunezero Imana yashyizemo, kubw'imbaraga z'umwuka Imana yampaye, njye numva afite umunezero muri ngewe. Nawe nakwiza kugira ngo unezerwe. Nukuri abantu babuza amahoro, ugasanga umuntu ayifurije mugenzi bitari byiza, ugasanga umugenzi wawe ntushaka ko agira amahoro, ntushaka ko umunezeza, urirwa umugendaho ukamwifuriza ibibi, urirwa simbizi. Ariko birakwiriye nimba ari umwambaro Imana yakwambitse w'agakiza ukagenderemo. Njya numva muri no misale abantu bamwe bwasigaye baritumaho, ugasanga kanakura uri umuhigira amarozi, urirwa umugenderaho, ugasanga hamwe ngo basigaye bagona banatuma ngo n'amacupa, ugasanga umuntu urwana n'icupa ngo te kuba wazanamo ibintu byica abandi, kandi nawe ejo uzica mugenzi wawe nawe ejo ugapfa.
ambara umwambaro w'agakiza Yesu akurengere. Ambara umwambaro w'agakiza kumva ko waba uri umurozi ejo ukajya kwiyitira amazina runaka ukirirwa uhindagura amazina ushaka kwiyoberanya. Ese bikumariye iki? Byari bikwiye kugira ngo wambare umwambaro w'agakiza akangaka Imana yaduhaye, nawe wumva ko wakishimiramo, nawe wumva ko hari icyo Uwiteka gushakaho, uwambare. Mugeni wa Yesu. Birababaje ko umwana w'umuntu abasha kwicara mu rusengero ukajyamo ukaba wakoreramo ibidakorwa, ugasanga muri no minsi ya none abitwa ngo n'abakozi b'Imana, umuntu ukamubona mu rusengero rwa wava wate kanaka kuki yaje hano guterana, kanaka kuki byagenze gutya. Mu by'ukuri ushobora kuba wowe ufite ibyo mva wikeka udashaka ko bimenyekana, ariko byigumanire. Ariko we kumva uvuga ngo kanaka kuki yaje gusenga mu nzu y'Imana, umwana w'umuntu azapfa agasiga hano ku isi. Mu nzu y'Imana umwana w'umuntu yicaramo agasenga Imana, bwacya agataha akigiramo, cyangwa se mu mwanya muto akajya mu nzira akagenda. Uti wirirwa uva ati kanaka ni mu mwange. None se niba mwanga usumva mu wambaro w'agakiza mu by'ukuri urawambaye. Nimba uri kwirirwa umunsi uri kwigisha inzangano mwange kanaka, ni byiza kumwanza. Ariko se n'uwo nguwo uri kwangana yambaye umwambaro w'agakiza. Kanaka yabashuje mugenzi ati kumva ati kanaka uri nawe rwose, kanaka nta nubwo yarakwiye kuza hano, nta nubwo yarakwiye guca kuri uno muhanda, nta nubwo yarakwiye kuba umuturanyi wanjye. Ntabwo ari umwambaro w'agakiza abantu bitwa ko ari abakirisitu. Umuntu yarakwiye gutunganya umwambaro we w'agakiza, umwambaro we w'ubugeni. Nimba mwese turi abashyitsi nabi mu cyatu kuva ko hari ibyo dukwiriye gutunganya. Ni ukuri birakwiriye ngo njyewe ntunganye umwambaro wanjye, nawe utunganye umwambaro wawe. Birakwiriye ko uyu munsi wa none njye namenye ikiri mu mutima wanjye. Ninkimenya utakizi wowe nta kindi kintu uzigera ukora. Imana nishimwe. Ntabwo ubasha kumpindura umutima wanjye utawuzi, aho uramutse umbonyeho ikibazo runaka wasanga ukampindura. Ariko nuko muri no minsi ya none n'amatelefone umva ngo amatelefone ukumva ngo barayaborotse, ukaba ufite umuntu yakugeraho ikibazo ukumva bamuboroka. Ariko nabyo ibyo bigaragaza ko tutari abageni ba Kristo. Birakwiriye mu rugo rwawe byabamo, mu rugo rwanjye byabamo, ariko ukigenzera ngo urinde. Ntabwo umugeni wa Kristo Yesu azaza ngo atore uwo bonetse wese. Kimwe nuko umuntu wo mwisi yamaze gukwa, umusore wo mwisi yamaze gukwa akamara kurambagiza umugeni, abamuzi neza ko ati kanaka kanaka mugenzi wanjye Vestine Joyeuse uriya ni umugeni wanjye, yewe ngiye François ndahagurutse ngiye gutwara umugeni wanjye. Niko na Kristo azaza rero. Niyo mpamvu rero ubwo Kristo nawe azaza, aho uri ukwiye kunezererwa, kuko n'umugeni wo mwisi tujya tumwigiraho aranezerwa igihe cyangwa cyose. Ariko na fiyanse abanezerewe iyo bategura iby'ubukwe banezerewe. Kristo nawe ashaka ko adutegura mu bineza neza, ugahora unezerewe, ugahora wumva ufite amahoro muri wowe. Kandi Kristo iyo turi mu rugendo turi hano mu isi dukeneye no kugira ngo tugirane inama. Umuntu utagirwa inama burya nta n'ubwenge amenya. Ugirwa inama, ugira inama ubuti ibyo byose inama ngiriwe ni nziza. Kandi ukikurikije none wikugira, ntabwo umuntu wese yakugira inama. Imana nishimwe. Imana nishimwe. Uyu ni umwambaro w'umugeni twamaze kubona. Ni umwambaro w'umugeni tujya tubonyera nyine ukuntu baba barimbishije, nkuko naberetse rwa ururabo rw'umugeni. Ururabo reka tubwite umwuka wera ati uyu nguyu rwose nanjye narimbishijwe. Si umwuka murabura ukuntu kameze. Si keza so. N'umwuka warajya tugira beza, tukagira ibineza neza muri twebwe, ntitugira inzangano mu miryango, ntitugira inzangano mu bo duturanye nabo. Niho urwegenda kuri mugenzi wawe umeze ko kanaka ciye hariye mwamubonye, kanaka ciye hariya mwamubonye. Oya, ntago ari ukuvugiriza n'induru. Nimba uzi kuri umukristo wa Kristo wakishijwe, reba ku byawe ubanze nawe utunganye ingeso zawe, ubanze utunganye kamere zawe. Ukaba uvuti kanaka mufite ikintu runaka cyananiye kukimuhereza, fite ideni ry'umuntu runaka byananiye kubimuha, fite kanaka nateranyije byananiye kumuha, kandi ukaba unazwi pe. Ariko wabuze ko hari umuntu ukuzi kumva ko wamutega n'amahaka wumva yayasimbuka. Ariko icyo gihe umeze gute? Ntabwo uri umugeni wa Yesu. Ni ukuri ijambo ry'Imana tuvuga ngo dutunganye imyambaro twambaye. Ntabwo bivuze ko ibigeragezo n'intambara bitazaza, ariko ibigeragezo n'intambara n'ibiryo by'umukirisitu. Ariko hazabona ishyano ngo wishyire imbere ikigeragezo imbere ya mugenzi we. Ukagerageza mugenzi wawe ubizi, atari kwa ngo nukuri kumugira inama, ahubwo sinzi ukuntu nabivuga. Ariko birakwiriye ngo tuba abageni ba Kristo beshejwe mu maraso ya Yesu. Kwishushanya birashoboka, wakwishushanya bigashoboka, wagambana bigashoboka, waba mu nzu y'Imana ukagambana bigashoboka, waba mu nzu y'Imana ugashaka no gukinga bigashoboka, waba mu nzu y'Imana ukirukana abayiza ngo ntibazanagaruka bigashoboka, waba mu nzu y'Imana usenga ukumva utanasengana na mugenzi wawe bigakunda.